Ndebere Bruce Melody, ni ukuri kw'Imana mw'ijuru, wagira ngo ni Matayo ari gusoresha neza neza, wagira ngo ni Zakayo mu muvumo. Mana Nyagasani, ni ukuri ntabwo abantu babashije kubona amakanzu ya ba Zakayo, babandi buriya imivumo kugira ngo barebe Yesu. Abantu babashije kureba ba Matayo bari kuhakura, ni ba Matayo, Matayo hajya wa wundi muri filime ya Yesu wavugaga ngo rimwe, ngo abiri, ngo atatu, wa wundi Yesu yabwiye, wa wundi Yesu yakuye mu basoreshaga, yasoreshaga impande y'urusengero. Abantu basiriya myenda bari bambaye, nimurebe uyu muntu neza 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 burundu. Iyi ni imyambarire, iyi ni imyambarire, bro. Njye iki kintu kiranyobeye, iki kintu kiranyobeye. Ariko ni gute umuntu ubayeho imyaka myinshi nk'iyi ngiyi ashobora kubura ubwenge? Uyu muntu uko ari umusitari, uyu muntu kandi umusitari wese ubundi bisobanuye inyenyeri. Inyenyeri tugomba kuyireberaho uko bwije n'uko bukeye. Ni gute umuntu nk'uyu nguyu, umuntu nk'uyu nguyu ubayeho imyaka nk'iya nyagatekeri, uzi ubwenge, wamenye ibintu byinshi, wabimenye kuri iyi si, ni gute ashobora kubura ubwenge bumwambika? Ni gute Bruce Melody adashobora kwambara? Bimeze biti? Njye Bruce Melody ndamufana, ariko njye reka mbaze umbwire, hari ikintu ushaka kubanza kubabwira. Nimba mbeshya namwe mwandike, kuko bino bintu byarababaje, mbura ukuntu mbivuga, mbura ukuntu mbigenza. Muri kumva, uyu muntu afite ubwenge bwe igihe cyose yari ariho, ndetse ikindi cya kabiri afite umugore, afite n'abana, akagira abantu bamureberera, akagira abantu bashinzwe kumwambika, akagira abantu bashinzwe kureba uburyo abayeho, uburyo ateye, uburyo ameze, ibintu byose babireba, nimba atambutse, nimba agiye kurya, nimba agiye gucira, nimba agiye kuruka, nimba agiye kunyara, byose bakabireba. Ariko barangiza bakamwambika iyi myenda. Uyu muntu ni umugore, ni umwisilamu, iyi myenda ubundi igezweho? Hajya ngo ni ukugira ngo mukunde mutwereke. Ni gute umuntu nk'uyu nguyu mu buzima uzi ubwenge bungana uku, uzi ubwenge bugwiririye, afite umutwe, ufite umutwe, uwo umutwe se mva bro, ugomba kwambara imyenda y'abasitari. Ubundi uzi ko mutabizi, ntabwo ujya ubona umuntu bita uyu muhanzi wakamejeje yitwa Ndera, uyu muhanzi wakamejeje wo muri Tanzania yitwa Diamond Platnumz. Uyu muntu iyo ashatse yambara agakositimu kakamubera, akambara urukoma rukamubera, akambara ibintu, akambara deshe ikamubera, akambara ikabutura ikamubera, akambara ibishyimbo bikamubera, akambara intoryi zikamubera, akambara imishogoro, akambara ibishahita, akambara ibishani bishwambagara bikamubera, kandi ukabona ko bimubereye. Ariko mwebwe mugahindura ngo ntambaye nka padi. Noneho ni ibintu, noneho waje wambaye ibintu byaratikije, narumiwe. Nimba uri umufarisayo, ni gute nimba uri umufarisayo, nimba uri umwisirayeli, nimba uri uwo muri za Yeruzalemu, nimba uri uwo muri Babuloni, ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Ni gute Bruce Melody ushobora kubura ubwenge bwo kwambika? Ni gute udashobora kwambara, ko ufite ibintu bya danger, ko ufite ibintu byinshi, ko ufite ibintu birenze igipimo? Ni gute udashobora kwambara wowe? Ni gute udashobora kwambara? Njyewe nk'umufana wawe ngomba kugukebura, bro. Ntabwo ari ukukwanga, urumva, ariko ugomba kujya wambara neza, hapana biriya bintu, biriya bishanama. Uzi ko nagira ngo ni kaka? Njye narakubonye ngira ngo uri kaka, ngira ngo ni nyogokuru, ni nyogokuru wanjye waje. Ni gute wowe ushobora kuza mu kiganiro nka kiriya, warangiza ukajya gufata mikoro, ukajya ni umugore urimo ufata mikoro koko? Wana noneho uko nimundebere namwe, mumbwire, nkagira ngo ni wa mufarisayo wa wundi Yesu yakubitiye muri Yeruzalemu, wa wundi Yesu yakubitaga intoryi n'ibishyimbo, arimo abwira ngo nasorenga ibintu ngo wagira ngo ni Matayo ari gusoresha neza neza. Bruce Melody wagira ngo ni Matayo ari gusoresha burundu. Iki kintu ukigeho, ukigeho. Umva bro, ukigeho. Njyewe ugomba kujya ngufana, ariko nawe ukaba umujeni, bro, ukaba umujeni, uri kumva? Bye bye.